사가 지구북이라고 누구 하냐 우겐다 미사가 지 부산을 위한 사회 고목이 사무리가서 인사같이 어 도마 사리 고목이 고스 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 고 인사같이 인사같이 아 고목이 아저분께
avariwe undu muragwa zimana ubwami bwiwe mu bwami kongera turi imani narababariwe narababariwe ayi ubura zimana na data zimana na data ubwami Amaraso ya Yesu Azigera Asini mbaraga Amaraso Amaraso Ya Yesu Azigera Azigera Nibyagaciro umubwira tubuhamya bugenda ndashima Nibyagaciro Nibyagaciro umubwira kumubwira ari tubuhamya ugabanyeho volume ugira ngo bumve ibyo turi kuririmba
turi kuvuga ngo n'iby'agaciro kumugira kumutunga Yesu kandi bizamara kuba agaciro uru buhamya bugenda ugomba gushima iyo mana haleluya wibutse iby'Imana yakoze wowe uvuga ngo n'iby'agaciro haleluya n'iby'agaciro kumugira ubuhamya n'icyo jambo gusa n'iby'agaciro tuzamure ibiganza gahoro ho time tuzamure ibiganza n'iby'agaciro koma tolari desariye kumugira tuzamure imana ibiganza yewe agaciro kumugira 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 agaciro ibiganza duheze imana icyubahiro haleluya haleluya iyi ndirimbo irimo amagambo akomeye kandi nta gahunda ihari yo kuvuga ngo turirimbe indirimbo zose tuzi ariko twovuga gusa n'iby'agaciro kumugira gusa n'ubuhamya bugenda n'iby'agaciro tuzamure ibiganza yemwe kumugira tuzamure ibiganza n'iby'agaciro kumugira twose n'iby'agaciro ntabwo ari iya Bosco iyo ndi kurima ntabwo ari iya Bosco si n'iya Dawudi noneho n'iyanze wowe Museveni iyawe wenyine ntabwo ari amateka y'abandi
amashimwe uri kuvuga muri uyu mugoro nayawo wenyine. Haleluya! Nahoraga nza kuvumba amasi y'abandi karebera mu madirisha abandi. Yesu tarabana, Yesu tarobanura, arasa arasa asura hitanje dapfuye. Nahoraga imana ibaswe karebera cyifuzo uzamusenga ushishikaye, ariko mureke dushime Imana tuvuge ngo amashimwe turi kurima muri uyu mugoro nimva mu mutima. Haleluya! Tuvuge ngo haleluya, haleluya, tuseme haleluya, haleluya. Noneho ikintu nkeneye ntimuturebe gusa, ahubwo utahure intekerezo, uhure n'Imana muri uyu mugoro. Imana ikuremere amashimwe muri uyu mugoro. Haleluya! Nahoraga nza kuvumba amashimwe kare, twese tugiye kuva hasi. Yesu ta arasa asura hitanje dapfuye. Nahoraga nza kuvumba amashimwe yaba ayi karebera mu madirisha. Waje gusura undi, twaje kuramya Imana no kumva ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya, tuzamure ibiganza, tushoti haleluya zitanu, muzamure gagatambaro gato, tuzamure gutya duheze Yesu cyo. Haleluya, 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 haleluya,
Kongera tusamure ibiganza. Beze Yesu cyo. Taburiwe. Tugiye kwiruka muno muri rusengero. Haleluya. Haleluya. Kandi byose turabikorogera ngo kubwicuro cy'Imana. Dushime Imana. Imana yakoze bikomeye. Haleluya. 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 Usuze umuntu mwegera umusheganye. Umubwire ngo Imana yankoreye bikomeye. Iyo mana niyo tugiye guhimbaza muri mugoro. Twazamura ibiganza yemwe. Nahoraga nza kuvumba mashini y'abandi. Karebera mu madirisha abandi. Yesu we, Yesu tarobanura ku butoni. Araza asura ibyanjye byapfuye. Ungo
ibiganza bambirwa urigabo ahubwo simbe tuzamura cyane twose bambirwa Nagiheke tagiri herezo, nashorori da.